Leta Zunze Ubumwe za Amerika igaragarije isi bombe za kirimbuzi itunze. Kugeza ubu ngubu uyu wari nk'umutego ari irimo kugira ngo itege igihugu cy'u Burusiya nacyo kibashe kwerekana bombe zacyo. Murabizi neza ko muri masezerano yo kugenzurana kuri bombe ibi bihugu byari bihuriyemo, u Burusiya bwagize gutya aya masezerano buba buyikuyemo. Rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo igira iti, twebwe ntabwo twigeze twifuza yuko tutagomba gutangariza isi bombe dufite za kirimbuzi, ahubwo tugomba kuzerekana, noneho isi nayo ikabashe gashira igitutu ku Burusiya kugira ngo nabo babashe kujya bareba uburyo bworoshye cyane kujya berekana bombe zabo. Nubwo bivanye mu masezerano, ariko tujye tureba ukuntu tubikora tubigaragarize isi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivuze ko ndagusuhuje na none nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ne Very Frank, nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukamwiteguye ko mutujyana gatanu kuri gatanu fresh sana. Wijya kure gumaho ngaho kuri Paparazzi tubashe tujyane, niko biba bimeze iyo turi kumwe. Mba mbizi neza ko turi kumwe mu makuru kandi bikanashimisha, kuko nimwe bavandimwe tuzanira amakuru buri munsi. Umushyashya dukandire kuri subscribe vuba na bwangu, nawe w'umusangwa udufashe gusharinga aya makuru agere ku bataramu benshi cyane abasha ajya akurikirana neza aya makuru. Niko biba bimeze, ngaho mubikore vuba vuba twirukanke twinjire mu makuru. Niba uri kwerekeza za Musanze wibuke uce muri gare aho ngaho urebe muri La Victoire, hariho station, harimo alimentation nziza yitwa La Victoire, idahenda, irahendahenda. Wowe bikore noneho ubundi ubashe uhanyure uhahe ibyo ugomba gutwara mu rugo. Uwiteka naguha umugisha muvandimwe, nange reka nirukanke mbanze mbageze aho aya makuru. Leta Zunze Ubumwe za Amerika igaragarije isi bombe za kirimbuzi itunze. Kugeza ubu ngubu uyu wari nk'umutego ari irimo kugira ngo itege igihugu cy'u Burusiya nacyo kibashe kwerekana bombe zacyo. Murabizi neza ko muri masezerano yo kugenzurana kuri bombe ibi bihugu byari bihuriyemo, u Burusiya bwagize gutya aya masezerano buba buyikuyemo. Rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo igira iti, twebwe ntabwo twigeze twifuza yuko tutagomba gutangariza isi bombe dufite za kirimbuzi, ahubwo tugomba kuzerekana, noneho isi nayo ikabashe gashira igitutu ku Burusiya kugira ngo nabo babashe kujya bareba uburyo bworoshye cyane kujya berekana bombe zabo. Nubwo bivanye mu masezerano, ariko tujye tureba ukuntu tubikora tubigaragarize isi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivuze ko ifite bombe za kirimbuzi 675, ariko iziri ready kuba zashobora gukora akazi zikaba ari 1915. Izo ni zimwe ibashije kwerekana. Ubwo ishobora kuba yenda ubyumvise ntubyumve neza. Niba wumvise umubare uri mu 600, ni za zindi ziba zikozwe ziri aho ngaho. Ariko ikintu cyitwa umutwe wa nuclear ukaba utariho, n'izi zingezi zikaba kabi 600 no hejuru. Ariko noneho iziteguye kuba zakoreshwa ziriho iriya mitwe ya nuclear, n'izo ngezo zikaba kabi 1490. Ubwo wabyumvise noneho ubashije kuntahura fresh. Izo ngezo umunyamerika avuyeyo abasha kuzitangariza isi, aho yavugaga ati kabone Umurusiya yarikuye muri aya masezerano akavuga yuko ibingibi byo bitamureba habe na gatoya, ntabwo bikuraho kuba dushobora kwereka isi ibyo aho tugeze dukora n'amabombe ndetse nayo dutunze. Ahubwo twebwe twashatse kubikora kugira ngo tube icyitegererezo n'abandi bantu babasha kujya babasha kudukurikirana cyangwa se ababyibazaho, kuko isi irabizi neza yuko
yabaga ifite amatsiko yo kumenyeza raporo za bombe za kirimbuzi Uburusiya, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu bizifite kumenya umubare bafite cyangwa se naho bagarukira kuba batakomeza gukora bombe za kirimbuzi. Rero Amerika yo ikavuga ko ariyo mpamvu yavuyeyo ikabasha kwerekana mu ruhame bombe yaba ifite ubungubu. Ariko ikintu cyagaragaye kunywa nk'aho wari umutego naho bamariye kwerekana izi bombe zabo za kirimbuzi bafite ubungubu, baza gusoza basaba isi yose n'ibindi bihugu kugerageza gushira igitutu ku Burusiya ngo nabwo bugaragaze bombe zabo za kirimbuzi bafite kugira ngo isi ibashe kwicara ituje. Murabizi neza yuko mu Burusiya yabivuyemo yiruka n'Abanyamerika muri aya masezerano, nababwira ati jyewe nyavuyemo ntimuzongere no kuza kugenzura izi bombe za kirimbuzi izo dutunze, mwimenye natwe twimenye. Ibintu byo gukomezamo ducunga ndetse twabonye ko namwe amasezerano menshi mutajyamo yubahiriza, mbetse agarukira mu kuba twarayasinye ariko mu kuyubahiriza ntimubigendereho. Amasezerano ya nyuma yari yarasinywe na Obama ndetse na Medvedev yaragombaga gukomeza mpaka bakazayanyuranga nyuma y'imyaka 20, ariko umurusi ejo bundi agize gutya nyuma yuko yari ari muri iyi ntambara ya Ukraine. Bimutera umujinya, Vladimir Putin avuga yuko ayo masezerano yose ayavuyemo. N'ejo bundi arongera avuga ko n'amasezerano yose y'Uburayi asanzwe ahuriyemo n'ibihugu by'Uburayi nayo yahise yasimbukamo. Ubu rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo kwerekana izi bombe za kirimbuzi zitunze yakomeje gusaba ibindi bihugu kugerageza gushira igitutu ku Burusiya nabwo ngo bukabasha kwerekana amabombe baba bafite mu bubiko bwabo bakayatangariza isi. Ngayo nguko rero naho ngaho tugeze. Wewe udukurikirana gatanu kuri gatanu ntiwibagirwe gukurikirana amakuru yacu. Baba andi mwari mumaze iminsi mukomeza kumbaza wa muganga wa gakondo ngo yagiye hehe ngo ko mutakimwumva. Darahari abahari ari mu kazi kenshi, ahubwo andika vuba numero Prince 257 2 8 56 56 66 ngira ngo urabisobanukiwe umuvugishe arahari rwose nta kibazo. Noneho umubwire ikibazo cyawe waba ufite. Uwiteka akomeza guheza agire jyewe ndahari gatanu kuri gatanu nkomeza nkugezaho amakuru.